arimo kubisa mu buryo bukomeye cyane kuko ayisapfa nta n'iminota ingahe iciye wese asamba yapfuye ambulance yahageze iragenda. Uno muntu ari mu kirere arahanuka yikubita hasi muri kaburimbo. Urabona muri kaburimbo amaraso yashotse yaturukaga mu matwi mu mazuru ahantu hose mu kanwa. Uyu mumotari wasize ubuzima yaratwaye moto ifite ibirango bya RH 570E waje kugongwa n'imodoka yari ifite ibirango bya RAG 295Z. Ababonye iby'impanuka bavuga ko aba bombi bari bageze mu murenge wa Muhima ahari ikibuga kigishirizwa ibinyabiziga bityo ngo bari no mu cyerekezo kimwe. Gusa uyu mumotari ubwo yagendaga yaje guhamagarwa n'umwe mu bari basoje kwiga imodoka amusaba ko yamutwara ngo ahita ahindukira ataribye nyuma ye ngo ahita ahura n'iyi modoka yari ifite umuvuduko uri hejuru ihita imugonga ahita asiga ubuzima ku kanya. Kuvuga ngo yari umumotari ndetse n'imodoka y'ivatiri yari irimo abantu b'abakanishi bari bari mu cyo bita eseyaje motari yabaye nk'uhindukira agiye gukata asubira inyuma ataribye. Inyuma k'imodoka yaturutse nuko nk'uko imodoka isimukubita nyine arimo kubisa mu buryo bukomeye cyane kuko ayisapfa nta n'iminota ingahe iciye wese asamba yapfuye ambulance yahageze iragenda. Bari bari mu cyerekezo kimwe bareba hamwe ahubwo umumotari washatse guhindura icyerekezo ngo asubire inyuma akata ashaka guhindura igisate cy'umuhanda ajye mu cyo hakurya. Njyewe ahantu nari ndi mu kazi arambwiye ngo hano hirya aho bigishiriza imodoka habaye impanuka zanihuta mageze nsanga umurambo nsanga yapfuye mberasi yahageze asanga amaze gushiramo umwuka ihita yigendera. Njye nari ndi hirya nari mvuye nanjye ku ishuri mbona imodoka ifashe amaferi menshi cyane ariko mbona umuntu ari mu kirere arahanuka yikubita hasi muri kaburimbo. Urabona muri kaburimbo amaraso yashotse yaturukaga mu matwi mu mazuru ahantu hose mu kanwa amaraso ari gushoka ari menshi cyane. Bose bari bafite umuvuduko sibyo kuba uriya wari utwaye ivatere yari umukanishi yari afite umuvuduko urengeje bya hatari yari afite umuvuduko bya hatari kubona akubita umuntu akagwa inyuma y'imodokari urumva ni ibintu bikabije cyane ko yari afite umuvuduko cyane. Barimo barayese biranabigaragaza ko ari umukanishi wari witwaye. Bose baturukaga mu gice cy'inyuma bose niho baturukaga uriya nyine yagiye gukata atarebye nyuma nyine nibwo yahise imukubita nyine iramwahoranya nyine. Nyine narindi hano hafi ukuntu byagenze bose baba guturuka mu cyerekezo kimwe ariko bigaragara motari we yabonye umugenzi wari umaze kwiga imodoka ahita akata deregiti uw'inyuma nawe we yaje bari kuri ritime kuri umuvuduko umeze kimwe arangije ahita amugonga ko yamutunguye bigaragara yamukubita nyine umumotari akubita umutwe niwe wagize ikibazo yakubise kwitara burize urongera ari duhunda yikubita hasi umaze kugira umutwe niwe wangitse kose buri gice cyose cyo mu mutwe cy'umwenge hanyuragamo amaraso. Gusa ariko bakomeza bavuga ko aba bombi bari bari mu makosa kuko kuba umumotari yahindukiye atabanje kureba inyuma ye niba nta kindi kinyabiziga gihari ari amakosa ndetse kandi ngo n'uyu mukanishi wari umaze gukora iyi modoka arimo ayigerageza ngo arebe ko yakize nawe ngo yari ari ku muvuduko wo hejuru. Bose bafite amakosa kuko bashobora kuba bari barengeje umuvuduko ariko uw'inyuma niwo wari ufite amakosa ko yari arengeje umuvuduko. Bombi bafite amakosa ya mutari yari afite ikosa ryo guhindura igisate cy'umuhanda atarebye muri retroviseri ndetse n'uwo muntu yirukankaga bikabije. Njyewe ndebye mutari niwo wari uri mu makosa ko yari ari imbere ya kase deregiti abonye umugenzi ku ruhande ahita akata atunguye wari uri inyuma ye ahita amugonga. Noneho shoferi we kubera yari ari inyuma abona byarangiye yagerageje kumuhunga arenda agera hano hirya akiri guhunga ko yaramutunguye. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda gusa ntibyadukundira ariko ntibahwema gushishikariza abatwara ibinyabiziga kuzajya bigengesera mu gihe bari mu muhanda mu rwego rwo kugira ngo birinde impanuka za hato na hato. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga aha nyakwigendera yari ajyanwe n'imodoka yabugenewe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru mu gihe iyi modoka yahise ipakirwa ijyanwa ahabugenewe naho wari utwaye imodoka nawe ahita yambikwa amapingu atabwa muri yombi. Ubwo njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi
wa Kigali. Aba baturage bavuga ko rafite imirasire izagupfa basubira ku muco wo kuzunguza ikibingo, umukira akagura peteroli nayo yajyaga kugura ikamembe yambutse amazi ku buryo batinyaga kwinjira mu nzu ku mugoroba batinya ko ari wabagirira nabi yihishe muri uwo mwijima. Dusigaye twinjira mu nzu nyine dutikanga, hari igihe umuntu yajyaga yinjira mu nzu akavuga ngo noneho mana ngiye gukubitana n'umuntu cyangwa n'umujura mu nzu, kubera nyine umwijima umuntu atari kubona aho ashobora gucya. Hano ku gihe bimeze neza, mbere nacanaga agatara k'akatadowa, noneho igihe kiragera mbona abayobozi barambaza batese ucana iki hano, uvuga ko ncana katadu baranyandika baragenda. Igihe cyarageze mbona bazanye imirasire barampamagara, ubu nanjye ndabafite ndacana rwose nta kibazo, nta katadu bakicana. Twaraga mu nshira burindi ku cyana katadu, katadu waba ufite peteroli waba utayifite ukajyama nyine mu nshira burindi. None aho itangazamakuru bakorewe ubuvugizi bararishimira kuko iyi mirasire yakize, bakaba bakanda ku gikuta urumuri rukabasanga imbere. N'abacu nyine batari bafite amatara nabo basigaye bacana bakabona urumuri, ahubwo hari n'abakecuru bari kuvuga ngo ntago bari kumenya ko bwakeye kubera ko nabo bari kubona umuriro mu nzu. Turamushimira, yakoze neza. Perezida wa Repubulika turamushimira, yakoze neza. Imana imwongerere iminsi yo kurama, kandi n'abakoze ubwo buvugizi nabo Imana ibongerere iminsi yo kurama. Mbere nyine twari mu mwijima, urumva nyine ariko twari dufite ikibazo cy'urumuri, ariko ubu ngubu dusigaye turyama ahantu heza, ugacana umurasire wawe isaha n'isaha washakiye yose ukawucana. Akimana Ernest, BTN TV, mu karere ka Rusizi. Mukayisengera Ernestine ni umwe mu babyeyi bagizweho n'ingaruka nuko kuba kuri iki kirwa cya Nkombo nta muganga uzwi nka Dr. Uhaba. Avuga ko mu minsi ishize yasamye inda, abaganga bo ku kigo nderabuzima cya Nkombo baramufasha ariko biranga, bamwohereza ku bitaro bya Gihundwe, nyamara ngo basanga yaviriye ku nda, bituma umwana wagirwaho n'ubumuga bwa burundu bamaze imyaka ibiri n'igice ateguka atanicara. Siwe gusa kuko babisangiye n'abandi batuye kuri iki kirwa nk'uko babivuga. Iyo uko byagenze nagiye kubyara mu santere de sante, ngezeyo ntangira kuva amaraso menshi cyane ntarabyara. Noneho baganga bakora ibishoboka biranga, baravuga bati nibwo mbere tubonye iki kibazo kigenda gutya umubyeyi abashe kubyara. Noneho igihe kigeze bakoze ibishoboka biranga bisa Igihundwe. Nyine mva kuri santere de sante bambetse kugenda n'amaguru. Noneho tugeze ku Busekanga ambulanse nayo ikenda kuza, turangiza n'amasabiri turi kuyitegereza, mba ngombwa ko umwana ari bwangirikire mu nda kubera amaraso akajya yanywera mu nda. Ngeze Igihundwe barambwira ngo watangiye kuva ryari, nababwira ngo ngeze kwa muganga ntangira kubona amaraso ntabwo natinze mu rugo. Noneho bambyaza umwana aza yananiwe cyane byo gupfa, muganga arambwira ngo wabyaye umwana unaniwe cyane byo gupfa tumujyanye muri bomboni, ntabwo tuzi niba ari buramuke. Keretse Imana ni kuri bitangaza, isigaye Imana izabikora. Ubwo nyine muzana mu rugo tugumyaho ngira ngo azicara cyangwa se azarya. Yakigeze biranga kugirana n'uyu munsi umwana arangije imyaka ibiri n'amezi atanu, ntabwo aricara, nta nubwo avuga, ntanabona, ntarya, nta bufasha. Niyo mpamvu tuba dushaka dogiteri ni ukugira ngo nimba twageze hano bajye badufashiriza hano tutiriwe twomoka amazi cyangwa se igihe cy'imvura ngo tuze kubura ikintu kiri budutware kubera ari mu nzira y'ibyondo. Icyo basaba ni uko uyu muganga uzwi nka Dr. yaza ku buryo ibyajya binanira umuforomokazi yamufasha. Icyifuzo cyanjye ni uko baduhereza umuganga akajya adufasha kugira ngo bigende neza, kuko hari igihe umuntu aba afite uburwayi bukomeye bikaba ngombwa ko bamujyana Igihundwe kugira ngo ajye kubonana
dogiteri ariko ari hano kugira ngo umuntu bahita kumuhereza igihumbi dogiteri yabanza kureba ikibazo gihari niba atari imiti ihari akayitumiza cyangwa wenda akajya ahohereza uwo muntu dogiteri aje bazajya bohereza umuntu igihumbi bihita bikemuka vuba kubera ko abahibereye yahise amenya ikibazo cy'umuntu afite. Umwe mu bakozi b'iki kigo nderabuzima utashatse ko BTN TV mufata amajwi n'amashusho avuga ko uyu mudogiteri yahahoze nyamara ngo amezi atandatu arirenze atarahagaruka. Cyakora umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr Kibiriga Niseti ahakana aya makuru y'uko uyu mudogiteri amaze amezi atandatu atahagera ahubwo akavuga ko hagera gake kubera ibura ryabo. Cya mbere ni uko bari abaturage mu by'ukuri nta nkombo kuko bakeneye umuganga kandi nibyo koko hari ahantu bakeneye umuganga uhoraho ariko bitewe n'ubuke bw'abaganga twari twashatse igisubizo cy'uko haboneka umuganga wajya ukunda kujyayo cyane cyane muri supervision kureba bimeze bite hariya. Ubu rero muri iyi minsi ikintu cyabayeho ni uko frequence zo kujyayo nizo zagabanutse ariko ubundi muganga arahari. Ntabwo mpamya ko ari mu kwezi kwa gatandatu kuko mu by'ukuri abaganga baragabanutse hari n'abaganga bagiye basezera akazi hano mu karere kacu bituma rero noneho umwe wajyagayo inshuro nyayo ari we uzagabanutse ariko turaza gukurikirana turebe mu by'ukuri niba koko nk'uko murimo mubivuga niba ari byo ariko icyo nzi ni uko aracyahari ahubwo cyagabanutse ari inshuro yajyagayo. Umurenge wa Nkombo uzengurutswe n'amazi y'ikiyaga cya Kivu ukaba ufite ubuso bwa kilometero kare 27 utuwe n'abaturage bavuga ururimi rwihariye ruzwi nk'amahavu bangana n'ibihumbi 23,557. Iyo umurwana niwe n'ikigo nderabuzima cya Nkombo yoherezwa ku bitaro bya Gihundwe nyamara kugera ku mwanya we Kivu kugira ngo afate ubwato n'imworohera kuko udakoresheje amaguru bamuheka mu ngobyi ya Kinyarwanda. Akimana Ernest, BTN TV, ku kirwa cya Nkombo mu karere ka Rusizi.